kibazo mfite niko gitifu uruho ubu ngumurenge afite ruswa ni mu karere kamanga mu majyepfo urwanda ho mu murenge wa Muhanga mu kagari ka Kanyinya aho kuri bamwe mu baturage batuye muri aka kagari bakomeje gutabaza biturutse ko umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Muhanga akomeje gutesha agaciro ibyemezo by'inkiko z'abunzi nk'uko bamwe mu baturage babidusobanurira ari twarenganuwe ejo ndi kuri 16 z'uku kwa 9 twarenganuwe n'abunzi b'umurenge kubera abandi babonetse muri yasambu batigeze baboneka mu rukiko unzi banzuye ko nta ugomba kuzungura sempabuka kuko baje bitangira ubuhamya birananditse ari no kwirangiza rubanza biranditse kuki bidashyirwa mu bikorwa noneho ba gitifu Jacqueline yaraje ararurangiza kuri 22 z'ukwa gatandatu tubona minyandi ubwo dutangiye gusarura ishyamba gitifu wa kagari araduhamara kuko Jacqueline baramwimuye ntago kiri ku kagari ka Kanyinya araduhamagara uwo gitifu hari ngo hari inyandiko ishinganisha ishyamba tuhageze turebe ayitweretse atubwira ngo we ntago yabyinjiramo ngo nitugende mu banyamategeko ku murenge tugeze ku murenge aho kugira ngo batwakire ngo nitujye muri maje tujya muri maje imuhanga tugezeyo baratubwira ngo nitumanuke ngo tugende ngo dusubire kwa gitifu ngo niwe bireba w'umurenge tuje umurenge aratubwira ngo nitujye gushaka David washinganishije ishyamba ngo noneho ngo nitunarirwa kumvikana ngo tuzaze ngo atuhuze ubwo yaraje ati umwanzuro w'abunzi nta gaciro ufite nge namubwira ni kwirangiza urubanza rya mbere mfite uburenganzira kuko bambwiye bati mugire mwumvikana mwaguze nibyanga mugana inkiko nge nagaze inkiko mpa uburenganzira naribo ndegere ibyanjye yego nibone bibone uburenganzira kashimuza ngiye nibwo yavuga akambye ati vamo sango mwaguze ndamubye ni dore itegeko ry'urukiko ngire ntingire nagende ajye kundega kuko itegeko ry'urukiko rwampa itegeko kashimunuza oya ubwo baturabufite kuko umuntu arakubwira ngo ndagufunga ukiruka ugakizwa n'amaguru agasigara atanga bya bintu dufite ubwoba baraturiye n'abantu n'abaturage bari bahari ngo ndagufunga nanjye nagize ubwoba ndiruka narirutse ndavuga nti nibasigare mu iyo sambu ariko nta aya navuze ngo twebwe twavuze umuntu ni igitifu ngo abunzi ngo nta kintu ngo abunzi ngo ntacyo bavuze abunzi ngo ntacyo bavuze none se abunzi ko tubatora kugira ngo bunge abantu turabatora kugira ngo aze ngo abunzi ntacyo bavuze noneho ubwo abunzi ntacyo bavuze ntabwo abunzi bari bakwiriye gutorwa ngo bajyeho bakomeza basaba ko agombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi mu maguru mashya kugira ngo imyanzuro ikomeje guteshwa agaciro n'uyu munyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Muhanga yari yafashwe n'abunzi ishobore kuba yakongera guhabwa agaciro ndetse bakagaragaza yuko ashobora kuba ari ikibyihishe inyuma nk'uko babisobanura ngiye ko ari mu gutesha agaciro n'uza y'abunzi ndumva giti batabitesha agaciro kubyo twabyakira nabi kuko atubariza n'amategeko icyo dusaba nuko mwadukorera ubuvugizi mukabwira inzego zimushinzwe akerekana w'umurenge kuko yaraje aratubwira ngo nimuvemo aba basaza bose bari bahari nta nyandiko isesa rwa rubanza twaherewe nta n'inyandiko tumusaba ngo turasaba urukiko rwaciye urwo rubanza rwa gatatu yaje kurangiza kandi yari yatubwiye ko aje kwinjira mu kibazo cy'iryo shyamba rishinganishijwe ngo ari abaza abaturage yari yaratewe na Mukasarasi wenda saru ngo wari guze David ngo saru uragende ngo nasanga ryaratewe yarari hasanze tifu nawe yari 300 makuru turayafite muyakura hehe mu baturage bari bahari barabitubwiye kuko hari abajyugi bari kumwe nawe ni mugiye kuri iki kibazo ku murongo wa telefone twavuganye n'umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Muhanga ari we Neza Yaremye Jeremie maze adusubiza mu magambo yagira ati bon ibyo ibyitwe 300 byo mu gusebanya ko mu kurangiza ikibazo cy'abaturage tuzana n'abandi kandi mu kurangiza imyanzuro y'inkiko abantu bayirangiza uko iteye ntabwo umuntu ashyiramo ntabwo acishiriza cyangwa ngo ashyiremo logike ye ubirangiza uko byaciwe ikibazo kiri aho ngaho nshaka kubasobanurira ni uko ntabwo abunzi basubiramo ibyemezo by'urukiko
ukurikije ibivugwa n'uyu munyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Muhanga ndetse n'aba baturage wakibaza ikiyishe inyuma cyo kuba uyu munyamabanga nshingabikorwa akomeje gutesha agaciro ibi byemezo by'inkiko bikakuyobera Remy Ngabonziza BTN TV mu karere ka Muhanga mu majyepfo Rwanda mu murenge wa Muhanga. Numusaza witwa Sekidende Amisi wo mu kagari ka Mbugangari umurenge wa Gisenyi akarere ka Rubavu mu minsi 3 ishize nibwo yasohowe mu nzu kugira ngo ashyirwe mu bikorwa ibyemezo by'inkiko ni mu rubanza ruvuga ko yatsinzwe mu gihe yaburanaga n'umugore we uwambaye Nema Hamida bashakanye mu mwaka w'1987 bamute hanze ntabwo babona inyandiko zigaragaza ko bashakanye kandi inyandiko zirahari nashakanye n'umugore wanjye kuva muri 1987 mu cyari Zaire. Ni nawe waje mbere mu Rwanda dutahutse ajya kuri cyari komine Rubavu yayoborwaga n'uwitwa Mbumburu na Jacques. Agaragaza ko twashakanye umugore aranta ajya gushaka abandi bagabo hashize imyaka 15 ntabana nawe abyarana n'undi mugabo umwana afite imyaka 14 ashora mu mazi imiti ubwo muri Kigali baranyambura niyo nari sigaranye ku Gisenyi nayo arayijyanye ndi ku gasi n'ahantu mfiteho kuba abana baranyambuye imitungo baranyambuye ndetse nza gufungwa nzira karengana ejo bundi naragiye Kongo nzana acte de mariage iri notifiye ambasade ya Kongo irabisinya na Minafet y'u Rwanda irabisinya n'u Rwanda ruhora ruma acte de ruma icyemezo cy'abashakanye iragamuntu nayifite nk'umunyarwanda yemwe ni akarengane karenze imitungo baranyambuye abana baranyambuye ubu ndagwa ku gasi ndatabaza nyakubahwa perezida wa repubulika kurenganura ntabwo ari njyewe umunyarwanda wavuye imahanga aze mu Rwanda namburwa imitungo yose nambuye amazi atanu yose kandi byose binkomoka mu maboko yanjye niba dutanye tugabane ibyo twashakanye ngira amahoro ntabagira amahoro kuko mfitanye nayo igihango nta kibi nzamukorera usibye nizeye Imana kandi Imana izasubiza. Sekidende mu marira menshi n'agahinda kenshi yemeza ko we n'umugore we bubatse inzu eshatu ariko uyu mugore arazikubira avuga ko atashakanye n'uyu musaza bigera mu nkiko inkiko zemeza ko bagabana ibizava muri iyi mitungo nubwo abona ko ari akarengane kuko atemeranya n'inkiko. Ku wa gatanu nimugoroba nibwo umuhesha w'inkiko niyo nkuru jaime ari kumwe na polisi basohoye Sekidende Amisi muri iyi nzu kuko ngo yatejwe cyamunara. Sekidende Amisi ntayemera kuko avuga ko nta tanya yigeze ibaho hagati ye n'umugore we nubwo yasohowe mu nzu ngo n'umugabane we yemerewe n'urukiko ntawo yahawe kugeza amagingo ya akaba atazi nawe azawubariza. Mu by'ukuri icyifuzo cyanjye nuko nabona aho naba kuko inzu yanjye yagurishijwe mu bintu by'uburiganya bibaye ngombwa bagarura inzu yanjye hagakurikizwa ubutabera kuko ntabwo ndi hejuru ya butabera. Utabera ugomba kubaho ariko bugakurikiza amategeko agenga ubutabera ntabwo byaba ibyifuzo by'abantu ku giti cyabo ku nyungu zabo badakurikije ubutabera. Umugore n'umugore w'isezerano ntacya munari baho y'umugore n'umugabo hatabaye ubutane icyo cyambere nakarengane. Icya kabiri nifuza nuko nahabwa ubutabera umugore wanjye ahakana ko ntari umugabo w'isezerano ngaragara mu byangombwa bye ute ntari umugabo w'isezerano icyo nacyo ni ikibazo. Icyo nifuza cya ikiganya bavuga ko bagurishije inzu yanjye umugabane wanjye bawushizehe ko bahakana ngo baramenyesheje ntabwo bamenyesheje njyewe hubwo bamenyesheje uwitwa Murera Valerie umugore wa procureur. Ku munsi wo kwa gatanu yasohowe mu nzu acumbika mu nkengero z'umuhanda wa kaburimbo imbere y'ahahoze ari we nabwo ahakurwa kwa gatandatu ku munsi ukurikiyeho n'ibintu bye birimo intebe ibiryamirwa n'ibindi kuri ubu arara ku ibaraza ry'ibiro by'akagari ka Mbugangari avuga ko azahava ari uko abonye aho acumbikirwa amaze no guhabwa umugabane we. Twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'umurenge wa Gisenyi buri gukora kugira ngo byibuze ave mu mbeho nibwitabaga telefone dore ko nta muyobozi n'umwe ushaka kuvuga
kuri iki kibazo cya Sekidende mu karere ka Rubavu akomeje kugaragara abaturage bavuga ko barenganywa n'inkiko ku buryo usanga buri wa kabiri abenshi bagana karere kugira ngo bamenyeshe ubuyobozi akarengane kabo ni mu gihe karere ntacyo kakora ku byemezo by'inkiko kuko inkiko zigenga Patrick Maisha BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda Nabaturage mu kagari ka Musumba murenge wa Nyamirama bavuga ko babangamiwe n'ikibazo cy'urugomo rugaragarara muri aka kagari biturutse ku nzoga z'inkorano zengwa n'abamwe mu bahatuye nyamara ubuyobozi bw'umudugudu n'akagari ntibugira icyo bubikoraho ngo hagira n'utanga amakuru ajyanye n'ibikorwa byo kwengiza inzoga bikaba byamugiraho ingaruka bagasaba ubuyobozi kubafasha gukurikirana ibikorwa by'urugomo bihagaragara by'ibikorano birahari byinshi birahari biza zifite none zibihakurwe nande uriya waje kubihengera asorera ubayobozi noneho rero n'umuturage wajya kubizamura na wagakurikirano agatotezwa bigatuma duceceka kunda kuba bwa burakora ariko rero nkuko nk'umuyobozi mugenzi wabo aba yakoze nk'iryo kosa ubona ntacyo babyitayeho ariko yari umuturage wundi usanzwe bashyamiranye ubuyobozi bugira icyo bubyitaho tuka kuba wenda muye muziranye bashobora kukuvugira neza mese bagira amaranga mutima Mu kumenya byinshi kuri iki kibazo cy'urugoma kenshi ruterwa n'ubusinzi bw'inzoga z'inkorano n'icyakorwa kugira ngo izi nzoga zicike muri aka kagari umunyamabanga nshingwa w'ikorwa w'umurenge wa Nyamirama Karurangariwo yavuze ko iki kibazo kizingwa akaba agiye gufatwa ingamba zitandukanye zo gukurikirana iki kibazo bafatanyije n'imirenge ihana imbibi n'uwa Nyamirama amakimbirane menshi aturuka ku businzi uko niyo mpamvu twavuze ngo dushaka kwitaho by'umwihariko ari abaturanyi bamwire ari n'abakabarondo n'ahantu ubona hari mu ngoma cyane binashoboka ko nabo mu baturage bacu izo nzoga bazenga ubwo bukangurambaga rero dukora bujyana no kugenda tureba n'ubundi ibintu abantu bakoresha bitemewe n'amategeko yaba ari izo nzoga zikamenwa abaturage bafatanyijwe ku bubi bwazo ndetse n'ababikora bagacibwa intege bacibwa amande uko bikwiriye kugira ngo Usibye iki kibazo cy'urugomo kigaragara muri aka kagari ka Musumba haracyagaragara nibazo by'amakimbirane mu muryango aho abagabo bati ngo bakajya mu nshoreke imiryango bitagaho igatangira kubaho nabi aho usanga abana baravuye mu ishuri kubera kubura ibikoresho by'ishuri Frigence mubasha nkwaya